Twizere ko meze neza mwese mukomeje gukurikira Manuka TV show. Mukore subscribe cyane ko mwese iri imbere tubagezaho ijambo ry'Imana, uburyo umuntu ashobora kumenya bibi yakoze akaba yasaba Imana imbabazi, akamenya iby'Imana yanga, akamenya iby'Imana ikunda, tukamenya nibiki bituma abantu benshi bakizwa igihe gito bakabivamo, nuko icyo abantu benshi badashaka no gukizwa. Hari umuntu udashaka gukizwa muri akaguma mu by'isi, ibyo by'isi rero bikundwa n'amaso y'abantu, ariko imbere y'Imana ibyanga. Ibyo nibyo tukareba impamvu ibitera, tukareba noneho n'ukuntu umuntu yabireka, tukabagezaho ibyanditswe biri muri Bibiliya by'ukuri, nubwo byose nyine ari ukuri, ariko byibanze umuntu ashobora gukurikiza nko mu mezi abiri cyangwa se ukwezi kumwe, akabasha kuva mu bintu by'isi akagera mu byo Imana ishaka. Zayina twabwira ibintu byinshi byo mugomba gukora, no gukanda subscribe kugira ngo nishyiraho ikiganiro muzabe muri abambere bo kukibona. Tumaze igihe kirekire tukora ikiganiro bitewe n'impamvu zitandukanye, zirimo kuba twayicaye tugasanga iyi channel igomba kunyuzwaho ubutumwa bw'Imana ku buryo buzagira uruhare mu guhindura abantu bava mu buzima bumwe bajya mu bundi bwiza. Urabizi yuko nta wundi mwenda twasigiwe usibye gukundana, ndetse kandi iyo ukundanye n'umuntu ugomba kumubwira ibimwubaka, ugomba kumubwira ibimukora mu bibazo, ugomba kumubwira ibimugeza ku kintu cyiza. Intego nyamukuru yacu yo gukundana ni ukugirana neza, ntago ari gukunda umuntu ngo umureke agume aho ngaho, ntago ari gukunda umuntu ngo ubimubwire. Ushobora no kumukorera ikintu akabona ko umukunda, ukamubwira ibintu byiza, ukamugira inama, ukamubwira ibyo arimo bitari byiza, none ukamwereka ibyiza yagakwiye gukora n'inyungu zabyo, ndetse n'ibyo bibi yakoraga ukamwereka ibibi byabyo n'ingaruka ashobora kuzahura nazo zitari nziza. Tubagezaho ibintu byinshi bitandukanye, ijambo ry'Imana, tubabwira umurongo uwo ari wo aho wanditse kugira ngo mbashe gukurikiza. Iyi ni channel yitwa Manuka TV show, izajya inyuzwaho ijambo ry'Imana rikozwe mu buryo bw'ibyegeranyo kugira ngo buri wese abashe kubyumva, udafite umwanya wo kwicara ngo arebe video abashe kumva ikiganiro mu buryo bwa audio cyangwa se bw'amajwi yonyine. Hanyuma icyo musabwa nta kindi ni ukuzajya mufata Bibiliya yanyu mukayegereza hafi aho, tukabasha kugendana umurongo ku wundi. Ubu ngubu igihe gihari ni ukuba maso, igihe gihari ni cyo kuba maso, ni ukumenya ikintu tuzadukora nyine n'ibyo tuzadukora buri munsi, ibyo twirinda, kugira ngo tujye mu murongo nyine ugororotse, apana kuvamo twongera tuwusubiramo. Ibyo ngibyo ntabwo ari byiza. Ni ukujya mu murongo tuwurimo, tukamenya ngo niba dukijijwe turakijijwe, niba tubiretse tubireke, niba tubivuyemo tubivemo. Nta byo kuvanga ibintu, no, ntabwo ari byiza kuvanga ibintu. Niba ugiye kwa Mana nyine ni iwabo w'Imana, niba ugiye kwa Satani bitewe n'ibyo ukora, gumayo. Abakorinto ba mbere igice 13:13 niho havuga ngo mube maso, mukomerere mu byo mwizeye, mube abagabo nyabagabo. Icyo kugenda usome Abakorinto ba mbere igice 16:13. Mube maso, mukomerere mu byo mwizeye. Ibyo ngibyo wizeye bikomeremo nyine. Niba Yesu ashobora byose, arabishoboye. Niba Yesu ari umukiza wawe, niwe nyine. Niba wizeye Imana ibyakubaho byose, nta handi wajya, ni Imana nyine niyo ishobora byose, niyo wizeye nyine, warayizeye. Mukomerere mu byo mwizeye, mureke kwizera ejo mubivemo, ngo ejo bundi mujye mubisubiremo, ngo ngubu ngiye hariya kuba niho nabonye hari ibitangaza. Mukomerere mu byo mwizeye, mube abagabo nyabagabo, mwikomeze. Niko Abakorinto ba mbere igice 13:13. Mube abagabo nyabagabo, mwikomeze, mukomerere muri ibyo mwizeye. Wijya ahantu habiri icyarimwe. Niba warakijijwe, niba wizeye Imana, niyo ngiyo. Ibyakubaho byose komeza ube uw'Imana, ibyakubaho byose komeza ubicanemo n'Imana, kandi Imana ntabwo yabwiye ikigeragezo utazashobora. Ugomba kwihangana kuko Imana niyo izi uko izabigukuramo. Ugomba kuba maso, nabyo gusinzira. Ntabwo ari byiza gusinzira uri mu rugendo. Iyo usinziriye abandi baragusiga, iyo usinziriye hari ibyo bakora wowe ntukore, kuko ikibaho gitabisinziriye. Luka ibice 22:46. Yesu yasanze abigishwa basinziriye, arababaza ati, ni iki kibashinjirije? Nimubyuke musenge mutajya mu moshya. Ni iki kibasinzirije? Icyo nicyo kibazo Yesu yabashije abigishwa.
Luka ibice 22 umurongo wa 46 arababaza ati ni iki kibashinjirije? Nimubyuke musenge mutajya mu moshya. Amoshya arahari yaruzuye kuri iyi si. Iyo udasenze, iyo udakangutse usaba kwisanga uyo arimo. Muri maso mubyuke musenge mutajya mu moshya. Icyo ni ikibazo Yesu yabashije abigishwa be. Ni iki kibasinzirije? Muri iyi si turasanga dusinziriye. Bibiliya zirahari, uzi gusoma arazisoma, ariko ibyo asomamo ntabwo abishyira mu bikorwa. Kuba uzi gusoma Ikinyarwanda ari kimwe no kuba uzi kubahiriza ni ikindi. Ibyo wasoma byose utabishyira mu bikorwa ntacyo byaba bimaze. Niyo wabirebera ku mashuri, ibyo mwarimu yakwigisha byose yabyandika ku kibaho, yakandika ibibaho bitanu ukabyandika mu makayi yawe. Kwandika neza ntacyo bimaze, gufata note ntacyo bimaze, kugura amakayi menshi ntacyo bimaze, mu gihe udashyira mu bikorwa ibyo wasomye, mu gihe utabibika mu tugu uzabikoresha. Ufite Bibiliya ntabwo aricyo kikwekukishijwe. Ibyo usomamo ubishyira mu bikorwa. Ni iki cyanditswe wasomye muri Bibiliya ugashyira mu bikorwa? Ni iki cyanditswe wasomye muri Bibiliya ugashyira mu bikorwa? Mugomba kuba maso, ugakanguka, ugakora ibyo Bibiliya idusaba. Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Ibyo dusoma muri Bibiliya byose ni Imana yabivuze nyine, kuko ni ijambo ryayo. Ntabwo Imana twakumva ijambo ryayo duteze amatwi, ntabwo twakumva ijambo ryayo duhuye n'Imana, duhurira nayo muri Bibiliya. Niho yasize amajwi yayo, niho yasize ijambo ryayo. Iyo ubumbuye Bibiliya ugasoma icyanditswe, ni ijambo ry'Imana. Niyo ivuga ngo mube maso, mukomere mu byo mwizeye. Ushobora gusanga mu mwaka umwe umuntu yarahinduye nk'amadini. Ushobora gusanga umwaka umwe yarakijijwe ubu ngubu yabiretse. Yarari muri ibi ubu ngubu yabiretse. No. Mwikomeze mube abagabo nyabagabo. Mube abagabo nyabagabo. Iyi ni channel izajya banyuzaho ibiganiro byiza bibahugura. Twifashishije Bibiliya kuko nta kindi twakifashisha. Twifashishije ijambo ry'Imana. Twifashishije ijambo ry'Imana.